Nongeye kuguha ikaze wo gukurikirana General Media TV, ndetse nawe ugeze kuri channel yacu aribwo bwa mbere, tuguhaye ikaze. Turagusaba ko ukanda subscribe, ugakanda kuri ako kamenyetso k'inzogera kugira ngo ujye ubana natwe mu biganiro byacu bitandukanye. Urakoze cyane kubikoze. Uyu munsi tugiye kuvuga ku mateka y'icyamamare cyangwa se umusitari mukunda muri benshi. Yakoze ibidasanzwe, azenguruka isi yose akora ibidasanzwe mu gihe gitoya, maze aririmbira Imana. Hari abo yasanze mu kibuga nyamara byananiye gukora ibyo ngibyo, ariko kubera ko impano ayifite kandi ibyo akora abizi, akomeje gukora ibidasanzwe. Baramuzi hano mu Rwanda ndetse no muri Afurika muri rusange, no ku isi yose bamaze kumumenya. Yitwa Israel Mbonyi. Amazina yiswe n'ababyeyi yitwa Israel Mbonyi Cyambu. Avuka tariki 20 z'ukwa gatanu 1992, avukira muri Congo, mu ntara ya Kivu y'Amajyepfo, ahitwa Buvira. Yavukiye mu muryango w'abana barindwi, abakobwa bane n'abahungu batatu. Akaba ari umwana wa gatatu, akaba ari nawe muhungu mukuru wabo. Israel Mbonyi ubwo yari afite imyaka 5 nibwo iwabo bavuye mu gihugu cya Congo bagaruka hano mu Rwanda, hari mu 1997. Bakigera mu Rwanda bahise baba i Kigali, aho bita Kimisagara. Bavuye i Kigali bajya i Musanze, aho papa we yakoraga mu rukiko. Israel Mbonyi amashuri y'abanza yayize i Musanze. Gusa Israel Mbonyi, nk'abandi bana bagira inzozi, nawe yagiraga inzozi zo kuzaba umupiloti, aba ngaba batwara indege. Ariko uko yagiye akura byagiye bihinduka, aza gusanga koko atagomba kuba umupilote, kubera ko yari afite iyindi mpano agomba gukoresha atari iyo gutwara indege. Israel Mbonyi, nk'uko nakubwiye, amashuri y'abanza yayize i Musanze, amashuri yisumbuye yayize ku Nyundo. Israel Mbonyi kandi icyo twakwibutsa ni uko kaminuza yo yayize mu gihugu cy'Ubuhinde. Israel Mbonyi yakuze ari umwana ukunda ibintu byo gucuranga cyangwa se kubona abandi bantu baririmba bakoresheje gitari, akabona ni byiza, biramushimishije. Aho yigaga i Musanze yaje kujya kwiga gucuranga piyano mu rusengero rwitwa Restoration Church, aho basengeraga. Ariko kubera ko abana bari benshi bashakaga kwiga gucuranga, habayeho ko babakoresha ikizami kugira ngo bamwe batsinze bakomeze, abatsindwa babirukane muri iryo shuri ryigisha gucuranga. Israel Mbonyi ni umwe mu batsinzwe icyo gihe, ntabwo yabashije gutsinda ngo akomeze. Baramwirukanye muri iryo shuri ryigisha umuziki. Turagenda gakeya kugira ngo ugende wumva ijambo ku rindi, amateka ya Israel Mbonyi ntaze kugucika. Israel Mbonyi nubwo bari bamwirukanye ntabwo yacitse intege muri ibyo bintu byo kwiga gucuranga cyangwa se ibintu byo kwiga kumenya ibyuma by'ikoranabuhanga bijyana no gucuranga imiziki, ndetse byanamufashije kugira ngo abe uwo ari we uyu munsi. Israel Mbonyi yajyaga aza kuvumba rimwe na rimwe, akaza aho abandi bari gucuranga, abo ngabo bari babashije gutsinda bakamwirukana, ariko ntiyumve n'ejo akagaruka. Israel Mbonyi Cyambu uwo nguwo turi kuvuga. Umupolisi wabigishaga gucuranga yitwaga Gadi. Yakomeje kureba umurava ndetse n'ubushake Israel Mbonyi afite, dore ko bamwirukanaga buri munsi kuri iryo shuri ryigisha gucuranga, ariko buri gihe akagaruka akarebera mu madirishya, ukabona ahora afite amatsiko yo kumenya gucuranga ibyo byuma. Umupolisi witwa Gadi yaramurebye, aramwitegereza, aramubwira ati: "Ngaho uzaze wige." Israel Mbonyi yarishimye, yongeye kwishimwa, aramwenyura, agaruka kwiga bundi bushyashya, dore ko yiganaga n'abantu bakuze ari we mwana wari urimo. Ariko kubera ubushake ndetse n'ukuntu yabishakaga cyane, byatumye Gadi amukunda, maze aramufasha agira ngo azamugire umwana wa mbere. Aramufasha kuko Israel Mbonyi nawe aramukundira, agaragaza ikinyabupfura ndetse no gufata bose, arabahiga bose, arabarusha, birangira abaye uwa mbere. Israel Mbonyi kandi ubwo yigaga mu mwaka wa kane w'amashuri abanza nibwo yaje kumenya gucuranga iyo piyano twakubwiraga. Ndetse gusa ntabwo byaciriye aho ngaho, kuko yari umwana ufite amatsiko yo kumenya gucuranga n'ibindi bicurangisho, cyane cyane ko nakubwiye ko yakundaga kubona abantu bacuranga gitari banaririmba, ukabona biramushimishije. Israel Mbonyi haje kuba amarushanwa yo kuririmba indirimbo zijyanye. na demokarasi. Israel Mbonyi yaje gukora iyo ndirimbo aratsinda. Kubw'amahirwe ibihembo bamuhaye hari harimo amafaranga afatika, arayabika kugira ngo azayajyane muri studio, dore ko yumvaga nawe afite impano. Israel Mbonyi yaje kujya kwiga mu gihugu cy'Ubuhinde, aho yagiye kwiga kaminuza. Hari n'abantu benshi twamumenye asohora indirimbo yikinira azi ko ari ibintu bitazakomera, birangira abaye umusitari. Israel Mbonyi, icyo nakubwira cyo kandi, aho yabaga mu Buhinde yabanaga na mushiki we. Turaza kugenda gakeya kugira ngo ugende umenya amateka ndetse n'ibyaranze Israel Mbonyi muzi uyu munsi, dore ko ari umusitari ujya mu bihugu byo hanze, sitade zikuzura, agakora ibidasanzwe nk'uko nakubwiye. Israel mukunda n'uyu munsi yabaye mu matsinda atandukanye ariko atarigeze akomera, yabaye mu makorali atandukanye ndetse bagenda bahura bagakora agatsiko nk'ak'abahanzi cyangwa se itsinda ry'abahanzi kugira ngo barebe ko bazamuka, ariko hakagenda hazamo imyiryane bagashwana bataragera kure. Israel Mbonyi yaje kuzamuka ari wenyine, akora ibidasanzwe. Umunsi muri kubona ni umusitari utumirwa muri Afurika hose, akagenda akahava abahaye ibyishimo bakishima, akabavana ahantu hamwe akabajyana ahandi. Izina koko ryo muntu yitwa Israel Mbonyi Cyambu, yabaye icyambu cya benshi kibavana ahantu hamwe kibajyana ahandi. Uyu munsi twavuga ku mateka ya Israel Mbonyi, ubutaha tuzavuga ku mateka y'ikindi cyamamare. Israel Mbonyi ni uwo nguwo nakubwiraga, ushobora kuba utari uzi igihe yavukiye cyangwa se n'amazina ye yose cyangwa se n'aho avuka n'abo avukana nabo. Tuzasubira ubutaha, njye twabanye muri iki cyegeranyo cyangwa se muri aya mateka ya Israel Mbonyi nk'umuhungu wanyu. Tuzasubira ubutaha.